Seri bir meze bitti. Kazungu kleva. Abari kure kure miri. Kazungu cyazunkorera umuntu. None se ngo kurigima. Ibintu byose bisanga bisasenguruka bishira mu bwenge. Kugira ngo bijye mu buryo bwabyo. Za. Ano badakorana na Kazungu rwose afite ikibazo. Abantu bakuze babasaza bazi ibintu byinshi. Ntabwo ibintu byose ari ukubyumva gusa ngo biwesaba ngo bisesengure. Ubundi imyaka icumi cyabaye ikibazo gikomeye cyane. Uba ugomba kwitekerezaho nyine. Kubera ko hari abishyushya bakeneye gukemura. Ese yituma iyo ngingo wayumvisha cyangwa yakurenzeho? Niyo mpamvu uyu munsi rero iyo ujya kuyoba ukavanga urabona ngo ntibyashoboka gute se, kandi hari abishyushya bakeneye kujya mu kibuga. Ntabwo mete ntitwibazaga uburyo banjye naho Imana bishyuhije bagahora ntibajye mu kibuga kurinda bahora. Hari abishyushya bakeneye kujya mu kibuga, agomba kongererwa amasezerano. Icyaba icyo ari cyo cyose rwose abari zihari arongererwa isezerano. Niba bitazaba nk'ibya wadari batwara igikombe si ubwoko, ahubwo yitaranyimukije kuki iyo mwongera ataratwara icy'amahoro, natwara icy'amahoro none mwongerere. None si uyu munsi arwanda kumwongera ubundi w'umushaka nindi hari igihe polisi yamugutwara. Ibyo ni ibintu ntajya nemera rwose. Ushobora kuvuga uti hashobora kuba hari ikibiri inyuma. Kazungu arwo ati polisi ifite undi muzungu uri kwishyushya. Uyu munsi ufite bwira ki guhereza amasezerano uriya mutoza wibuze kuri match ya derby? Uramurwanira nande? Natwara igikombe cy'amahoro ushingire kuvuga uti reka nkwiye indi sezo, kandi nayo yoroshye kuyisenya. Ari ukumbwira gusa umutoza arakomeye dukwiriye kumwongerera amasezerano. Ibyo ni ibya gikomisiyoneri. Uramuhera amasezerano gute? Igikombe cy'amahoro ni mu kwezi gutaha, finali ni mu kwa gatanu. Umutoza yakoze iki kidasanzwe gituma Rayon Sports Met yamwongera amasezerano? Ntabwo mbyemerewe. So hanyuma rero Amavubi yo akomeje kwitegura, azagaruka ku wa gatandatu, azakinira imikino ibiri muri Madagascar twarabivuze. Umukino w'ikipe y'igihugu ya Madagascar ndetse na Botswana. Biri amahera bedi nawe nabonye yaje. Ariko ingingo nshaka ko dukomerezaho ejo twasoje, amakipe yo mu Rwanda cyane cyane angaya makuru akomeye akwiye kwitwara ate kubirebana n'isoko yo kurikirita mu rwego rwo gutegura umwaka utaha? Ejo hante yabaye nk'ubitubwiraho kuri APRFC ndetse na Rayon Sports, ariko n'izi za AS Kigali nazo ntabwo dushobora kuzirengagiza, na za polisi Kiyovu yo reka tuyishyire entre parenthese. Kuko bene yo nabo ubwabo ntibashaka kukubwira ahazaza ha Kiyovu. Nabo ubwabo ntibabizi. Ubwo rero muze kumfasha, niba aho twacumbikiye ku munsi w'ejo Kazungu wari ugeze kuri Rayon Sports uvuga uti Rayon Sports ikeneye abakinnyi bashya, antabwiye ati se Rayon Sports ubushobozi ko ari cyo kibazo vuga uti ariko nubwo ifite ikibazo cy'ubushobozi ari nacyo kintu naje gutekereza, kuki itafata amafaranga ifite mu bushobozi bwayo butari nk'ubwa Pele ikaguramo abakinnyi beza bazayitwara? Buri mwaka tubona abo baguze kandi ufite ubushobozi buti muri ubwo bushobozi buke abo baguze ni bande bakoze iki? Kugira ubushobozi buke ntibivuze ngo uratoragura umunetse wese. Exactly. Anta yari hanze wose nuvuga ngo uko byamera kose ngo umutoza arongererwa amasezerano yikize ntaratwara igikombe cy'amahoro, urumva nta kintu kibiri inyuma. Namara kwibura ku gikombe cy'amahoro unanirwe kuyasesa biba ibindi bibazo bibe bya bindi bya Wade. Wade yabaye umutoza w'agateganyo arabivanze, uzanye umutoza imburagihe yakaba yaraje mbere araje aribuze kuri match ya derby yongereye amasezerano. None se gusindwa kuri derby nta kintu yakoze, yarabaye umutoza mutoya umeze nk'urimo kwiga gutoza, uramuhemba kumuha amasezerano? Turi kuri iyo ngingo yo kuvuga ngo Rayon Sports nta mikoro ifite, ariko nayifite n'amikoro ifite dushimwe se ko akoreshwa mu buryo buri bwo. Icyo nshingiraho gihe niba arakoresha miliyoni 200 ushobora kubona 300, kuko niba ushaka igikombe cya shampiyona
ugomba guhora wubaka ikipe ikomeye. Yego. Uhora wubaka ikipe ikomeye. Ikipe ikomeye rero se ni yabamete. Ikipe ikomeye ubwabyo igomba kuba ifite umutoza mwiza. Si ngomba kuba ngo umutoza uhenze cyane oya. Umutoza utanga umusaruro. Ariko nyine n'akarusho ka ufite n'abakinnyi, niyo mpamvu je navuze ngo giye ko mu mboni zanjye mu Rayon Sport ikeneye gusigana n'abakinnyi 9 gusa. Icyere nawe sinawe ukanyo n'antara yavuze ati Rashid ntakwiye gukina kuguma muri Rayon. Ko iki gihe iyi saison yego dukwiriye no gutandukanya umukinnyi ukina muri za Sunrise za Gasogi za Gorilla za Etincelles ni n'icyo gihe iki ngiki ko dufite abakinnyi benshi batubeshya ari mu makipe akomeye. Ariyo mpamvu ariko badakwiriye kuba bahari. Niyo mpamvu Rayon Sport na Sunrise bigoranye cyane. Apele gatsinda Etoile d'Orès rwa no kumanuka bigoranye cyane. Nta tandukaniro cyane ry'amakipe mato uyu munsi mu Rwanda n'amakipe akomeye. Abakinnyi bakaba ari mu makipe ko mato bari muri akomeye. Bagenzi babo bayasigayemo nabo bakavuga turi nta cyandusha. Ubundi cyatumaga Apele ya kera yabagatete yaba Olivier yabande yaratsindaga 5-6-7 yabaga irusha za Flash abakinnyi bakomeye n'abanyamahanga yabaga ifite na Rayon Sport yaba Kalisa Kasi yateraga 3-4-5 abakinnyi babaga bakomeye cyane kurusha abakina mu ntoya. None uyu munsi umupira wacu aho wapfiriye twikiri gita tugaseka ngo reka shampiyona irakomeye. Ngo niyo mpamvu amakipe akomeye atsina mato bigoranye. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Gituma uyu munsi Yanga igenda itera 5 muri Tanzania na Simba kabari muri uwo mubare 4-3 n'amakipe abakinnyi ba Simba barusha ubushobozi ba Mutibwa Sugar barusha aba hari gisha utsinda bigoranye kuko na shampiyona yabo gwaho irakomeye. Ariko ntabwo shampiyona ikomeye ku buryo Apele itsinda bigoranye ikipe ntoya. Kimwe kubusa Etincelles Nyamirambo, kimwe kubusa Etoile d'Orès bigoranye, Rayon Sport ngo itsinzwe na Musanze. Mbega za kipe ntoya ukabona ntizitinye no gutsinda Rayon Sport. Nuko dukeneye kuyungurura uyu munsi, ninde ukwiriye gukina muri Rayon Sport. Niyo mpamvu navuze ku bwanyego yasigana namo abakinnyi 9 nabo babasimbura. Ariko nyuma twavuye hano ndavuga ngo ese Ngendahimana ari mu mvune zishobora kuba ziterwa n'imyaka ye za hato na hato ko muri Kiyovu mu kaka yavunitse muri Rengera ngo avunitse kabiri niba ntibeshye. Yego. Majariwa ni mu mvune zijyanye n'imyaka ye. Abamuzi neza Majariwa ntari hasi imyaka 40. Ngendahimana ni 35 ko nibuka yavutse 40 ko numva ari myinshi cyane. Yavutse 9 abazerwa bakata imyaka myinshi. N'irindwi ni ngo imvune za Ngendahimana zishobora kuba zijyana n'imyaka ye. Ese we niba ufite Majari ugifite umwaka uvunagurika uramwongeraho Ngendahimana, ubwo nawe ushobora kugabanuka agasigara abakina 8. Atati Rashid nawe simwemera hashobora gusigara 7. Ariko mu muri amikoro ya Rayon Sport nayo mwanayarebyeho mu wundi mwanya ushobora kuvuga uti bashatse bahaguma kuko Rayon ntirubona amafaranga agura abakinnyi benshi reka tujye tubifata nk'urugero rumeze gutya. Kazi turimo turavuga ko iyi sezo turimo turasoza Arsene kubera ko asigaje umwaka nawe wamushyiraho bakabicumi. Arsene se ntasoje ahubwo Arsene arashoje amakuru mbaha Antonio tugiye mu sinyi imyaka 3 arasoje amakuru hari mukomeza kuri iyo ngingo nta kibazo n'umunganira ni abakinnyi baza Sunrise Rayon Sport mu biganiro byo kongera Aimable amasezerano. Yego, kongera Kalisa Rashid 2, kongera Arsene 3, undi muntu nendera undi munyarwanda ni 4 nyibutsa wasira undi munyarwanda haje bimeze bite Ganijuru arahari Ganijuru yasinye 3 Ganijuru nawe byararangiye byaranarangiye abizarekura nabo batuye byarangiye gute se nyine ni waracyahari warahari Ganijuru warahari yasinye imyaka 3 se yasinye 3 itatu cyangwa yarongereye aho anamugire Roger se ahubwo nagira ikibazo yarongereye akoze uko menya ari Roger nibyo ni kanamugire Roger noneho Kazungu urakomeza na wasiri Roger yarongereye afite aho ndibuze kuvuga kugira ngo ntange amakuru hita Imana ngiye kuyamubwira ntabwo Rayon Sport mwaka utaha izabikomeje abibeshya rwose watangiye kwikanga nasinyishe hari umuntu ejo waguhamagaye nasinyishe ariko umuntu ejo waguhamagaye arakubura kuri telefone agusaba ko mujya kubonana umubwira ko udahari wari ubizi ko mbizi se ntiwari ubizi ko mbizi ngewe se hari umukinnyi waguhamagaye ejo ntiwamwitaba arakwandikira gusaba kuza mu murwo w'iyo mukaganira byarabaye ntibyabaye umubwira ko uvuyemo n'amakuri Ferwafa
ntabwo twabyashoboze ko tubonana. Urakoze cyane. Ubwo rero sigeye nerekwa, sigeye meze nk'umuntu wereko. Ibyo byarabaye. Ibyo byarabaye rwose. Ni wari uzi ko mbizi. Bagufite ku isahani. Uriya muntu rero. Uriya muntu ari muri Murera. Sinshatse ko sinshaka kubivuga. Cyo nshatse kukwerekana iki? Nawe nabimubwiye. Azambara nimero zingahe? Rayon Sport izaba yoroshye. Ntabwo izaba ikomeye. Kuko Rayon Sport icyo namaze kubona. Iyo migurire. Oya sino kumwibeshya ko muteri. Nge naganiriye n'umuntu muri score. Arambwira ngo Rayon Sport ntabwo izongera guspend. Ntabwo donc score ntizongera gutanga amafaranga fubusa. Amafaranga menshi y'umurengera. Niyo mpamvu Rayon Sport bahisemo kugenda baganiriza abashoboka. Kitimana simwe amakuru z'atarazi. Ntiyarazi ko mbizi. Ntiyarazi ko ntabwo aruzi ko mbizi ko mwavuganye n'umuntu uwo mukinnyi ntabwo azavuga kazungu ntazi kazungu uretse nazi yoroshye reka kubanza tubayizi habari kazungu Hitimana uwo mukinnyi ari mu yiherenje renje cy'amafaranga se apana amafaranga nta mafaranga nta kibazo ni umuntu wahatari ni umuntu uri kwiyubaka ashaka kujya mu kicyo no mu ikipe City Trailers aho tenye no mu kipe City Trailers yabaga mu ikipe ikomeye se cyangwa iri hagati na hagati ara ni ikipe ikomeye eh okay ariko nawe ntumeneshe banga ntabanga nkumeneshe ikomeye ni umuzamu se ni umumediateri oya wasiri wijya amaho ngaho wijya mu birenge abanyarwanda bakeneye habari wowe icyo nakubwiye ni iki bakeneye habari anta we transfer zashushye amezi abiri imbere umutoza ni watangaje yena ngiye nkubwiye ko nakwereka umutoza uri mu biganiro na FPR watangaje nagiye gusenga ku musozo umusozo urambwira ngo Hitimana aganire n'umukinyi kandi yamushakira iki biganiro we na Hitimana oya muganira ibintu oya ibanaganira Hitimana biganiro ntabwo tuvugana ibanaganira Hitimana Hitimana ni mutunguye ahubwo niba naganiye na Hitimana Imana yo mwijuri mana cyose niba naganiye na nyirubwite wenda ngewe nagiye gukubita mu kiyo cyanjye cya transfer njya ku musozi ndapfuka mandasenga Imana irambwira ngo Hitimana ejo bavuganye Imana izi yo mu Rwanda umukinyi arambwira ngo ndashaka nguze tuganire Hitimana aramubwira ngo mvuye mu nama muri Ferwafa ntibiri nkundire Hitimana uwo mukinnyi ni uwa kabiri aho kandagize ikirenge mba ngufite Hitimana mba mufite reka nongere mubaze uwo ni umukinnyi wa kabiri ku mwanya we kazungu kreve ngo turabonana mu rugo Hitimana ngo turabonana mu rugo Hitimana nabivuge nshaka ko duhura tubonana nyine twaganye ubu usanzwe ni inshuti yanjye none se erega si ikibazo ko umunyamakuru aba inshuti n'umukinnyi ibyo ni byiza si ibisanzwe se uwo mukinnyi se bigeze kumukoresha teni bato Ni sefu wirukanwe muri Kiyovu nobo dudashima ibya Kiyovu ariko biroroshye ko yajya muri Rayon hagati ya Bonucci na Chierini umwe arazamuka no rugero ne hagati ya Chierini na Bonucci ubu uyu munsi ya Pere ni azamuka uyu munsi ya Pere ni kubita umweyo araza Kigali kwa wasiri rwose umva urugero azamuka umva urugero wasiri kandi turi kuguha habari wasiri ndazanze uyu munsi wazakira cyangwa ukazanga izo habari ndazanze apere uyu munsi uvuze Hitimana aramumena apere uvuze uyu munsi ba president nta mwanya bafite rero ni ukubasamira hejuru nicyo bisobanuye kazungu mbisha nari maraganisha biganiro oya waziri komeza hari aho ya urantene ni yawe urantene ni yawe kazungu ibyo bintu bikwiye gutangira gutera abantu impungenge kuko urumva niba urumbeshe n'imyaka itanu sinzi uko wafata uwa gatandatu byagorana niyo mpamvu president n'umwana witonda ari cyo cyagiye ariko kuko n'abayobozi bagura abakinnyi umudefensi mwiza cyane Placide wamubaza uti bati uyu mukinnyi aritonda ariko ukibaza
wowe ugendere witonda cyangwa ukeneye mbere ya byose utanga umusaruro papa rwa buhihi muze mko azi gukina no kwa namugira inama nawe ryo gusanga imyaka iba 5 ave muri apere ryo gukina bamutima iyi benshi imyaka 5 rero ngo president ari giya pere za mukeneye ashoje amasezerano msimbi hamwe arashoje arashoje bashaka kumutiza president arashoje rwa buhihi me president arashoje nokuri yego nokuri arashoje ndabizi yera sinye 3 se Yongera amasezerano. Yongera amasezerano. Arashoje. Ubwo ntiyaguma muri APR. Ni urugero nari ntanze yicaye imyaka 5 kuri bench. Kuva 2019. Ubwo abakiri nk'abo ngabo rero no kubafata yiruka. Mu mikoro ye mu bushobozi bwayo. Eh nibyo nababwiye. Ndagira ndebe icyerekezo ko nahere kuri sefu dafite ikipe. Yabibaye nka yare. Ko ntiyagwenda nawe nta kipe imukeneye. Yara arimo yaramwirukanye ayisiga ntimukeneye ya Sadat APR ntimukeneye yafataga kibungo niba kibi bakibungo na bamujyana aba ntibazayikinamo abo ngabo mu gihe navugaga nti reyo niba yakoresheje miliyoni 200 APR yirukanye 10 na bangahe reyo itifatamo nka barindwi ibasamira hejuru aho ni aho navuze nti ikipe zirapingana cyangwa zipingana gusa ku magambo abo mukiye badakeneye ngo yabibeshye ngo barakomeye nirwo rugero nkwaye uyu munsi niba avuga ati Brazil rwose ushakira ikipe ku rwego rwawe ubuzabumva zimurwanira imyaka ibaye 5 yicaye nuko ngo kugira ngo agarure umupira we neza akeneye kujya ku ikipe ntoya itamutera igitutu kugira ngo agarure umupira we neza nyawo amafaranga yari yakoreye akeneye kugarura ubu yisanze mu kipe ikomeye nka Rayon yakongera akicara niyo wamuha umwanya ubanzamo yabivanga kongera agasubira kuri Kanamugire Roger afite kontara y'indi myaka 2 azasoza 2026 waracyari muri mu ndine zatanga ubutumwa izindi zandane nzatanga ubutumwa gani juru yari rasinye imyaka 2 ariko bamwongera indi 2 aherutse kwibaruka akenera amafaranga bamwongera amasezerano ngo abone ibiceri ndabyibuka ko rwose gani juru yacyafite kontrari igihe Rayon Sport yagombaga guhemba rwose ndabyibuka ko ayanyuma ari bwo ashaka kuyafasha umwanya w'iyo Rayon Sport ushaka kuzaba ari uwo polisi irimo uramenye sezita uramenye mukuri kwanje uramenye kane gatanu uramenye rwose ahubwo anta mfite ikindi kintu kiri kuri Rayon Sport abantu bamenya ntabwo nshaka gutanga amakuru menshi yareyo ndacyarimo kugenda nifata hari igihe nzayatanga unazura urifata kubera Rayon Sport abantu bakaba ari nayo mpamvu barimo kwihutira kongera amasezerano meti nabwo ngo ni ikipe isanzwe koto turibaza ngo niba Rayon Sport ikomeye en fait turabona uri utira kongera amasezerano umutoza wewe wari utarinjira wari mu gishaka makuru wasira tubwiye ati umwanya wose umutoza arongera amasezerano nka bya bindi bya Espagne mu mavubi twaba ngo agiye gusoza kandi akaba ari imikino ngira ngo ibiri yari imbere ye mwaza mwongere amaze gukina imikino ibiri baranga bamwongera byihuta yego ya mikino aranayitakaza ko umutoza ategereje gukina kimwe cya kane kimwe cya kabiri na finali wazamwongere yatwaye igikombe cy'amahoro ngoya ngo bakwire kumwongera mbere nagahika kuri Bugesera hari umuminisitiri wabwiye Park aravuga ati ikipe y'igihugu ntiyaba idafite umutoza ati niyo mpamvu uriya twamwongera amasezerano byo kuvuga ngo twagendeye ku musaruro ibyo si ngombwa ikipe y'igihugu se yaba idafite umutoza bamwongera cyangwa ni umushyanyiro ngo waruje hubu oya yari yari uyu uri muri Gor Mahia bamwongereye baramwongereye amasezerano yararangiye baramwongerera ariko mu by'ukuri adakwiye kongera iyi informasiyo ngiye gutanga baramubaza aravuga ati ikipe y'igihugu se yabaho nta mutoza ifite igomba kuba ifite umutoza kandi icyo gihe bahise bamwirukana kuri ntuze ya kabiri yishyura 200 na abarokore ni bakunda kubwiriza bakavuga ngo kora ibyo ushoboye ibyo udashoboye Imana izabigukorera kora ibyo ushoboye ibyo udashoboye Imana izabikora izabigushoboza cyangwa se izabikora urasabwa gusenga ugasabwa kwihana ugatera niyo ntambwe ya mbere niba udafite inzu Imana ifite inzira izabinyuzamo kugira ngo ubone iyo nzu niba nabona ko ikeneye kwa nabava mu mibiri batayifite bakodesha niba ko iyo nzu ifite umumaro mu mupira w'amaguru rero ukuntu biteye ni gute mu mupira w'amaguru ntabwo ari ukuvuga ngo kora ibyo ushoboye ibyo udashoboye Imana izabikora mu mupira w'amaguru ni ukuvuga ngo kora ibyo uzi ibyo utazi ubiha ababizi babikore rokiritema za Rayon Sport yatangiye kuganiriza abakinnyi ariko still umuntu atangiye kuganiriza abakinnyi ni yesi jo Rayon Sport niwe uri kurambagiza si Kayiranga Baptiste Patrick ko arimo kuntenguha ntabwo ari Kayiranga Baptiste ariko utewe bitewe na nayo magambo si Abdul Gakara ava kumutera nkunga
ukurikije amagambo ava ku muterankunga twemere ko umuterankunga we navuga ngo ni makeye Batista ari Batista na Patrick namenye nindo kumenye mukeye Batista nubize simple Batista koza nabo wasiraze kubikurikira koza nabo ubuntu se ngembe nsinje shaka kubyama Batista amenye n'abamagana namenye Patrick ntari ku rwego rwo kumenya umukinyi mwiza n'utari mwiza n'umuntu mushya mu mupira kazu Nise namenye Patrick amaze imyaka ingahe mu mupira si imyaka ibiri itima nise namenye Patrick yakinye umupira yaratoje namenye yadirinze n'ikintu bita marketing akadiringa n'ikintu bita ubusekreteri dokimijyanye na rukiritema niba koko Rayon Sports ishaka abakinnyi nge maze kumenya abakinnyi batatu amaze kuganira nabo wafasha dokimukayiha bakayiranga Batista na Buduru Gakara ukabwira ngo mungiye kunshakiza mu bwoba bajyanye na miko kunyenza abakinnyi batatu amaze kuganira nabo Bensheri niyo mpamvu nari naze kubivuga wasiri none se abakinnyi niba urabarisha uzanye Gomis ukabuzanye Kamara we ntabwo ubona ko ibintu atari ibyawe niba uzanye Bare na Tamaro ukabona nta kintu kirimo niba ubona we ntabwo ubona ko ibintu tusha atari yawe wasiri hamagara Kayiranga Batista n'umureye kukurusha hamagara Abdul Gakara n'umureye kukurusha bicara ubabwire ngo umwe muri abakinnyi mwaranatuje mwicare muganire Batista ndaguru rugero Rayon Sports idafite amikoro bagacinya barice baravuga bati nubwo turabakoneseri nta mupira tuzi reka duhamagare Batista uzi ko Batista ari wagiye kubashakira abakinnyi mu isonga wazanye abakinnyi yasanze barabashatse wazanye basi ehe barabisikanye yarageze asezera Batista urumva itima ariko Batista niwe wagiye Batista niwe mu isonga kandi bakavuga ngo uyu yavamo umukinnyi none itima yaragiye arangura ibaza ijisho rya Batista warishyira ku munza rumwe n'ishiri ryo umuntu bita namenye Patrick Batista no kuyemo batanu habitewizikana ubwo wasiri nguhaye linki ukurikirane abakinnyi itimana niyo muhamya nagombaga kuvavuga ariko nzabavuga ubuta simba vuze ubu ngo wabavuze si ariko abakinnyi si ngu yabikubwiye nanjye ritanze nzamugenera ubutumwa ubuta kuko bituma abantu bahurura kuriya nibyo ikipe bibarayishaka ariko nutangira kuzana abakinnyi badashoboye urimo kwica niyo diri unjyana handi rwose nujya mu yo ndatanga amakuru atari bushimisha bareyo reka bibutse akantu wasiri kandi sicyo kikenewe wasiri amakuru wayatanze muziko Ferwafa yabihindiye ibintu kwote uwakiriye ukubwire se bimbwire ngende bicene na Claude Mwabine mana president w'abafana ba Rayon Sports ari muri transfer z'abakinnyi bariyo bashya naho arimo kuganiriza eh arimo kuganiriza nsura jangwa amakuru arenze ah majabwa bafite ibintu byose ku isaha Claude Mwabine sisha kubijyamo disiwe ariko naravuze ni reka mbireke disiwe naho arimo reka ngende bikubwire iganiriro rabeshye hari umukinnyi uzi baganiriye buretse ejo ni kwa kangahe ejo ari kwa kangahe ejo ari kwa gatatu ejo ni kwa gatatu kuwa kabiri niba Claude Muhawe n'Imana atari yicaranye n'umukinnyi bari kudiringa n'umukinnyi we naramenye Patrick niba bitarabaye bafate mikoro za Rayon Sports banyomoza cyangwa imboga zabo cyangwa imboga za Rayon uwo mukinnyi se yitwa babwiraho bari bari niba nyomoza bari bari nababwiraho bari bari n'amasaha imodoka bari muri bazita ngo nivo nivo ni gutyo bazita leo ntabwo inyomoza zibewe za ntuza nge nabikubwiye simbikubwiye se namenye yanywaga amazi kugira ngo ubyumve cyane ntiyanywaga inzoga yamenywaga amazi Claude yanywaga akantu gasembuye mfite ibintu byinshi wewe winjyana mu birebire ariko muri nigere kuri bantuza ba Milton Kalisa uri hari uribuka kubaza nsinzi nge nakubwiye ngo sinja kubivugaho nzabivuga wabivuza ubusa ntabwo umuhana ajyayo umuhana avayo dore kimabaza n'ikimwe nibo abantu batarabonye ko bibeshya batazi iby'umupira bakaba stile bakibisetamo ibirenge kazu urabihorera dore ikintu kimabaje rero urabareka ita imana umva ikintu kimabaje ibindi kuvuga ubwo ejo bundi uzajya kubona ubone gahigiye bisubiyemo